muri kamere y'abagabo ntibasanganywe umuco wo gusuzugura abakunzi babo ku buryo bugaragara. Ariko hari zimwe mu mpamvu zishobora gutuma umusore cyangwa se umugabo mukundana akagusuzugura. Muri iki kiganiro Ruganze cy'uno munsi wa none, tugiye kubagezaho zimwe mu mpamvu eshanu zidahishwa n'abusa zituma umusore cyangwa se umugabo asuzugura umukobwa cyangwa se umugore bakundana cyangwa se banabana. Njye ugiye kubibagezaho ndi Muhire, mbahaye ikaze. Gusuzugura ni igihe umuntu akoze ibintu bibabaza undi muntu ariko bitabaye kubw'impanuka, ahubwo bikozwe ku bushake. Kuba umusore yasuzugura umukobwa bakundana cyangwa se umugabo agafata umugore mu buryo bwitwa agasuzuguro ni ikibazo gikomeye cyane. Urukundo rw'abasore n'inkumi ruba rugurumana, ndetse guhangana mu rukundo ntibisanzwe cyane, kuko abenshi bavuga ko bikunze kuba ku bamaze gushakana. Dore rero ibintu bishobora gutuma umusore agusuzugura mu buryo bukomeye. Ikintu cya mbere ni ukubura ubushobozi bwo kwitekerezaho. Umusore afata iya mbere asaba urukundo umukobwa, yifuza umukunzi umukora ku mutima, byaba byiza akazamuviramo mutima w'urugo cyangwa se umugore we. Uru rukundo nubwo benshi batabivuga ariko ni igeragezwa rya babiri. Igihe umusore yumva ibitekerezo by'umukobwa akabona bitagera kure, igihe adahari atangira kwibaza ahazaza wazaha urugo rwanyu, bikamutera kugushidikanyaho. Usanzwe igitsina gabo bavugwaho kubaha ba nyina cyangwa se kubaha abagore muri rusange, ndetse yewe bakabubaha cyane, ariko ibyatuma basuzugurwa bikaba ikibazo. Ikintu cya kabiri ni ukumusaba amafaranga. Nk'uko abasore benshi bakunze kubigarukaho, kujya mu rukundo n'umukobwa ntibisobanuye ko mufashe inshingano yo kumukemurira ibibazo. Bisaba amafaranga nawe yananiwe gukemura. Abantu bihirunze bagashaka ubuzima, bamwe bavuga ko kimwe mu byabateye gukura amaboko mu mufuka bagakora, bamwe bakajya no mu tuzi dusuzuguritse, harimo gutinya gusuzugurwa kubera gusaba. Igihe cyose amafaranga umukobwa akeneye atangwa n'umusore kandi nta bundi bumuga cyangwa se uburwayi afite bumubuza kuyishakira, ahinduka igisuzuguro mu maso ye, ndetse bamwe bibaviramo no gutandukana. Ikintu cya gatatu ni ukwifuza ibibagoye mwembi. Burya buri bantu bari mu rukundo hari ubushobozi baba bafite n'ibyifuzo bifuza guhaza mu buzima bwabo. Buri mugabo wese arota ubuzima bwiza n'umuryango akomokamo, cyane cyane uzamukomokaho. Abakobwa bamwe na bamwe barota ubuzima bwiza batabonye aho bakomoka cyangwa se bagendeye ku byo babona ahandi, harimo n'imbuga nkoranyambaga zibeshya benshi. Igihe umusore yumva uri mu nzozi z'ibyo yananiwe kugeraho cyangwa se nawe udafite, agushidikanyaho cyane, ukakubona mu ishusho y'uwa mwanga. Igihe wabibonye ku bandi babifite akaba yagusuzugura. Igitsina gabo bakenera inama zivuye ku bagore cyangwa se abakunzi babo. Abakwifuza rero mu isura y'umufasha aho kuba intesha mutwe. Igihe cyose rero umutera gutekereza, aho kumugabanyiriza intekerezo ngo atuze, akubona nk'ibibazo akagusuzugura cyangwa se akabikora mu bwenge akakwanga. Nahangansoreje ikiganiro Ruganze. Niba wagikunze kura like, kora subscribe nimba utarayikora, kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Dufashe kandi gusangiza abandi kugira ngo dukomeze kwaguka, ndetse nabo babashe kunguka ibyo tugenda tubagezaho. Naho ubutaha, ciao ciao.